Shuti bavandimwe turabashuhuje mu izina ry'Umwami Yesu, amahoro y'Imana abane namwe. Korale ababivyi mu mwaka wa 2017 washyize ku mugaragaro audio ya mbere yitwa Mpisha mu mababa. 2018 ishyira ku mugaragaro audio ya kabiri yitwa Nimuze tugende. 2019 ibashishijwe gushyira ku mugaragaro DVD ya mbere yitwa Tumanukire Mana. Iyi DVD muzabonamo indirimbo nk'iyitwa Isabato, n'umunsi urutindi, indirimbo yitwa Bibiliya, uri igitabo cyiza, indirimbo yitwa Akarengane kagiye gutangira, ndetse n'izindi ndirimbo zitandukanye. Tubifurije kuzanyurwa ndetse no kuryoherwa n'indirimbo zigize iyi DVD. Dusenga Imana. Uwiteka muremyi wacu, mukiza udukunda, shimwa kandi uhabwa icyubahiro. Reka tugushimire uburyo abana bawe wabakoresheje ibikomeye kugira ngo bashyire ku mugaragaro izi ndirimbo mu buryo bw'amashusho. Reka dushimire uburyo wafashije abaterankunga mu gushyigikira iyi korali, ndetse by'umwihariko n'abizera n'ubuyobozi bugize iyi torero rya Sure. Mwuka wera abane nabo. Abaza gukurikira iyi DVD ndetse n'abazayumva bose hirya no hino, haba mu Rwanda no hanze yarwo, uzabahe kungukira kuri wowe. Ni mu izina ryiza ryawe ryera tubisabyemo. Amen.